nk'ibimenyetso kugira ngo n'abadayimoni bamuha gukora. Icyambere umuntu utaruzura umwuka wera agira ajya amenya gukoresha amaso ye. Mugiye kumbaza ngo ayakoresha ati, umugabo utaruzuye umwuka wera ajya areba ku buryo areba umugore agahita amenya ko ari kumubwira ati wampaye. Agira uburyo atereka amaso akareba n'amaso y'ubuheheso. Umuntu utaruzura umwuka wera ari umugabo cyangwa umugore, mujya muhura umugabo akareba n'amaso y'ubuheheso muri mu bukwe cyangwa mu kirori, ugahita uvuga uti pe. Naranabibonye no mu bakozi b'Imana, ugasanga umuntu ni umukozi w'Imana n'umushumba arahanura, ariko yareba umugore w'abandi avuye ku gatote yajya ugahita ubona ko mwuka wera ntago yigeze ajya muri we. Niba namufite ni igicagate, kandi igicagate kiraremera. Buriya amaso y'umuntu. Noneho rero ikindi cya kabiri cy'amaso agira ubwibone. Uzi umugore utaruzura umwuka w'Imana kureba atya. Twafime twanjye nagiye mbasetse rero ejo bundi merutse gutaha ubukwe nshyiraho filme, nanjye ngo nasirimutse nazitayeyo nditahira. Nageze mu rugo nshaka mwishakushi ndazibura, baza kumpa amakuru ko nazisize ku ntebe nkitahira ku meza kubera kurimba ntarimba imenyereye. Muri ubutaha ntabwo mami wasaga neza ahubwo. Nageze mu nzira nkajya nibuka ikintu nari mfite nkakibagirwa. Bukeye baravuga bati fori wibagiwe iki? Ni ntacyo nzi. Ati za rinete wari wahengetse warazibagiwe. Ayi, umugore udafite mwuka wera, ikintu cya mbere amaso ye abareba cyo. Iyo ugiye kumureba rero ari nk'umugore wa musaza wawe ukaba muramukazi, ajya kureba nk'ikimbwe hazomeza cyo. Ayo ni amaso y'umuntu utaruzura iki? Umwuka wera. Ikindi cya kabiri, bamenya gukoresha umunwa. Buri umuntu utaruzura umwuka wera, ibimenyetso bya byonyine byabikwereka. Abagira ati, ubwo nuwashaka ko muvuga, ubwo aratambutse abuze uko ati. Ayi mana we, dore bimeze aricyo. Ubwo aragiye. Umuntu utaruzura umwuka wera aragatsindwa n'Imana, yakuvuga mwicaranye muri salo ntubimenye. Agira amayeri aruta y'abadayimoni. Umuntu utaruzura umwuka wera waramukinisha. Ariko murahari. Ari mami rwose tuguteze yombi. Uzi umuntu utaruzura umwuka wera yarembuza n'intoki, abazi gukoresha ibimenyetso intoki ze, ku buryo ashobora gukoresha ibimenyetso kuba bafitanye amasiri, we ntubimenye. Agira kode ziruti za gisirikare. Agira kode ziruti za gisirikare. Ashobora gukoresha ibimenyetso byonyine. Nababwiye ngo ayo mayeri yose ntagava ku Mana. Burabo bari ubucakura, ubwenge buva ku Mana. Umuntu utaruzuye umwuka wera binshakura. Ikindi cya kabiri kiranga umuntu utaruzura umwuka wera agira uburyarya. Abindyarya kubi. Icya gatatu nababwiye ngo muvuma ye yose iki gice cyo mu maso kizi gukora, ajya abasha guseka. Nta muntu utaruzura umwuka wera ugira ibintu arakarira. Iyo asanze bakuvuga njyewe nta kintu nabivuga naza kwiteranya, ahora aseka kubera uburyarya. Ntashobora kuboneka mu kintu ngo afate umwanzuro avuga ati iki ndacyanze, ibi mwakoze yari amakosa, ibi mwakoze n'ukuri. Wo ahora avuga njyewe reka ushobora kurindira ko atobara ijambo ngo avuge, ngo ni ubucakura. Bo ni abantu batuzuye iki? Umwuka wera. Ibisigaye nzabibabwira ejo. Mureka dusenge Imana. Turafashijwe mama, inyigisho zawe zisa neza. Ubutaha nzababwira uburyo umuntu utaruzuye umwuka wera yumvisha amatwi.
ku buryo amatwi yahora yabanguye ashobora kuboneka muri iri teraniro akumva icyo ntavuze. Nge ndaba ndi kuvuga ikintu akumva ikindi, kubera ko muri we haba habamo umudayimoni w'umufarisayo, akagira n'umusemburo n'ubumara bwabo bwa gifarisayo. Akoresha amatwi cyane. Umuntu utaruzura umwuka wera kumuyobora. Mose yaravuze ati rero urambwiye tuwite ngo ninsanga abantu banjye, none rero mpaba kumfata mu maboko. Nari mvuze ngo kubera abantu turi kuyobora, musabire mugeni Imana imuhaba kumufata mu mugongo, kuko uyu mugongo nkuteze uza abantu batuzuye umwuka wera. Njya ntega umugongo ndo umukozi w'Imana mvuga ivugabutumwa, hakabonekamo umuntu uza akemera agafata n'intosho akanyikoreza mu bitugu kugira ngo mpetame, ntazongera kugaruka ngo mvuge ivugabutumwa. Umuntu utaruzuye umwuka wera ajya abona umubyeyi nkanjye ndimo ndavuga ubutumwa bwiza nkabwira abantu kujya mu ijuru, agahagurutsa bombe yo kunsebya mu rwego rwo kugira ngo nateze umugongo, ariko abantu bashaka no kuwukiniramo. Nari nsabye muri iri teraniro ngo Imana impaba kumfata mu maboko, kuko abantu bandemerera. Abantu batuzuye umwuka wera baraturemerera. Imana impe ba Miriyamu, impe ba Aroni, impe abacuzi bazi kubacuranga, impe mvugutira kanduncure inkamba zimvemo. Haleluya! Abantu batuzuye umwuka wera Imana nibo tuyoboye muri iyi minsi. Ubwiriza iri jambo barimo ararishakira inyito, arimo ararishakira impamvu ryavuzwe. Abo bantu baraturemereye kandi igitangaje, dore ijambo ry'Imana riradusaba ko twebwe nk'abakozi b'Imana dutega umugongo. Uyu mugongo rero Kristo ataramutse awuhaye abantu bakuza kuwusana, mu gihe mwawangije nazagwa mu nzira. Ndasaba Imana muri iri teraniro, muri iri jambo tumaze kumva, ubwo mba nteze uyu mugongo muhondamo amacumu, muhondamo amabuye, buri muntu wese awukora icyo ashaka. Kristo ampereza abantu bo ku ruhande bo guhita bajya bahita bapfuka za nguma, kugira ngo ngaruke wa mugongo utarashwanyagurika ucyuzuye. Amen. Mvugutira kanduncure inkamba zimvemo, umpindure icyuma cyawe ukoresha, maze nkwikubise imbere mishurirwe rwose, yuko Imana ari urukundo rutagira ingano. Abasambanyi turahari Mana, abajura turahari, abanyamagambo n'abanyamatiku. Ni kenshi twumvise ubutumwa bwiza twanga guhinduka, wanyuze ku maradiyo uravuga ntitwumva, unyura mu bashumba batubatije uravuga ntitwumva, ariko ahari uyu munsi niwe wa nyuma twumvise ijambo ridugarura kuboneka mu butumwa bwiza, tukaboneka mu baragwanwa n'ubwami bw'Imana na Kristo. Ijambo twatangira ryari ryo kubaga, byaba ngombwa abana bitambitse tugakoresha inkota n'ubugi tukabaga, ariko tukabona abana bazima. Ndasenze kugira ngo umuntu wari warasubiye inyuma akajya mu byaha agashayisha, akazana impamvu. Ijambo ritwibukije ko kujya mu ijuru nta mpamvu n'imwe yatuma umuntu ahagarara cyangwa asubika kujya iwacu. Iwacu hari mu binyabiziga ntakumirwa, kujya iwacu nta mpamvu ihaba iba mu nzira ivuga ngo impamvu ntakoze ibi, ntagenze uku, ntavuze ibi, nuko byari bimereye gutya. Nta mpamvu ibaho yatuma dusigara mu bazajyayo. Ndashaka ko mu bazajyayo natwe tuzabamo. Abantu bazaba muri icyo gihugu n'abantu bazaba bambaye imyenda yera, bazaba babikiwe ikamba ry'ihoraho. Aravuga ngo umunsi umwe nzawinjiramo.
twarasengaga tugahanura tukuzura umwuka wera, ariko iby'umwuka twarabigoretse. Turimo turabwira abasambanyi ko batabawe, tukabwira abajura ko batabawe, kandi nta nkozi z'ibibi zizajyayo. Hanze hazaba abajura, abasenga ibishushanyo, ababeshyi n'abasambanyi n'abakunda kubeshya cyane. Abo nibo bazaba hanze. Abantu bazaba muri icyo gihugu nta bantu bambaye imyenda yera. Aravuga ngo igihe cy'isarura gishaze, abakozi nibo bazataha. Nkoze umurimo nagombaga gukora, ngwino ubaga imitima y'abantu yabaye akahebwe, batagicirwa imanza n'ibyaha babivurugusemo. Ngwino utabara abagore batagitinya gusinda, ntibatinye gutunga amacupa y'inzoga, ya mafirigo wabahaye mu masezerano inzoga zuzuyemo. Babandi wabwiye kuzabaha amafirigo, inzoga ndizo zuzuye mu mazu yabo. Babandi wabwiye kuzaha amazu, amafaranga yabo birirwa bayakodeshereza indaya, baharika abagore babo. Babandi wabwiye kuzakarabya ugasiga ukanogereza, nibo basigaye bisiga, yagera mu nzira ukagira ngo ni igini. Babandi wabwiye ukababwira ngo uzabagaburira barya bahage, nibo basigaye banyura ku mfubyi bakazireba nkaho batazizi. Babandi wagiriye neza ugateturura, nibo dusigaye tuvuga ngo icya 10 n'amaturo, ukagira ngo ntago bari bumvise ikinyarwanda umwigisha avuga. Haleluya. Babandi wavanye ku cyavire de bari, babagabo wateturuye ukagirira neza, amamodoka yabo ntagitwara imiryango yabo, abagabo ntagitwara abagore babo n'abana babo, cyangwa abakozi Imana bagiye mu ivugabutumwa, cyangwa inshuti n'imiryango. Iki imodoka isigaye imeze ni ukuyisambaniramo, agatwara za maraya n'amahabara, yagera imbere y'Imana akambara ipantaro akavuga ngo nawe n'umugabo uzajya mu ijuru. Titazonenewa sasomenegre. Tabara mwami wanjye. Dufite abakobwa watabaye urabatetura, ubabwira ko uzabubakira ingo nziza, bazagira abaja n'abagaragu. Bararirimbaga amajwi yabo meza, ijuru rikanezerwa. Ariko uyu munsi wa none kubera business n'ubucuruzi bwinshi ntakibona umwanya, yavuye muri repetition no muri korali, kuko ntago yabona umwanya wo kujya kurepeta. Maze kugira ibintu byinshi, mibare yamubanye myinshi, nta mwanya gifitiye iby'Imana. Etitazonenewa sasomenegre. Babandi wagiriye neza ukababwira ngo nzabajyana muri Amerika, nzabatabara, ukabavana mu buzima buba, abandi ukabavana mu nkamba, abandi ukabavana mu miryango iciriritse, ibintu bimeze nabi, bashonje bameze nabi. Niba usigaye umubwira uti kizwa, ati twebwe igihugu turimo ntabwo iby'Imana tubizerega. Baramaze kurya barahaga, baradamarara, bivanga n'abandi banyamahanga, bituma bamera imvi z'urutarutaro. Haleluya. Ndagira ngo muri iri teraniro ugarure mwuka wera, udumerere, wongere kutwuzuza imbaraga, uduhembure kugeza ku gupfa. Ubunyigisho zihari nizo kuvuga ati udupipi waduhaye dukwiye gusambana. Umugabo udasambana asabaho ntange mwe. Bakirya iryimwe barya ibijumba n'ibishyimbo bakarenzaho amazi inda bakazigira imiduri, bari bakizera Imana. Ariko uyu munsi wa none bamaze kurya barahaze, yabara amafaranga afite kuri konti akavuga ati umugore umwe ntago yampaza mu rugo, reka njye no gushaka n'ibyo hanze. Yarangiza agahagarara ku ruhimba akavuga ngo iraje mubiziye nawe arimo. Titazonenewa. Duhe gukorera Imana dutinya, duhinda umushyitsi, uduhe kwera imbuto kugeza ku gupfa, utwuzuza umwuka wera, umwuka wera w'Imana, umwuka wera muyobozi. Umwuka wera muyobozi. Sigaye uhura n'umuntu wari umuzi, tukamuyoberwa ukamubaza turi mwene nde waruna, kubera ko umureba imbere ugasanga yarahindutse, yabaye ikisi, yabaye muzungu misatsi. Ariko Uwiteka we uzaza. Niba abantu dusigaye tubacanga bakatuyoberwa turi mwisi w'Imana, niyo isigaye tumenya, birababaje, biteye umubabaro n'agahinda. Ariko uko byagenda kose umugeni wa Kristo arahari kandi ari mu rugendo arataha. Ijambo riravuga ngo mu rwambariro rw'abera barimo barambara, tutazakorwa n'ikimwaro nk'abatigeze kumenya mu rwambariro rw'abera. Ndakumva uri muri iri teraniro, ndakumvise ko hari abantu bohoye, ndakumvise ko usubiye gutanga agakiza,
ndakumvise. Abantu bararotaga bakarota iby'ijuru, abandi bakarota ibizababaho, ubasigaye barota basambanywa, barwana n'amayoka, barara mu marimbo. Izina rya izo nizo nzozi zitwa inzozi z'abera. Ntibakirota iwacu mu ijuru, ntibagikumbura. Oya, basigaye babaye abayinaha mu isi. Duhamagarwa twari mu rugendo, ariko igitangaje byaje kurangira batuye, bo baratuye, ariko twebweho turimo turajya iwacu. Ikimenyimenyi uyu munsi wa none mu ruge hari abibi tubikiye imibiri tugiye gusubiza mu gitaka yavuyemo. Abandi bamaze kugerayo, abandi bari mu nzira. Muririmbyi aravuga ngo muze mwisigara, aravuga ngo nushaka ko tujyana uwihane umwiringire. Urakoze kugiye kubana natwe. Akanya gasigaye kagiye kuba akanya k'ikinya, kakanya k'ikinya, akanya k'umunezero n'umudendezo dutetera imbere yawe, ukavugana n'ubwoko bwawe, ikiri ku mutima wawe natwe tukakimenya. Aka ni akanya keza k'ikinya ubwira abakobwa nubwo imyaka 35 ishize uzamwubakira. Ni akanya keza ubwira umugore ko zabyara. Aka ni akanya keza ubwira abashonje ko tuzarya. Aka ni akanya keza ubwira abakozi ku murimo ko uzaduhemba nitutagusari. Ni akanya dusezeranya amamodoka n'amazu. Ni akanya tubwira ko dukijije. Ni umwanya mwiza. Turabusengeye rero ubane natwe kandi utugirire neza, uhembure umuntu w'inyuma n'uw'imbere. Tubisabye twizere mu izina rya Yesu. Amen. Abantu bari muri iri teraniro mwumvise Imana. Amen. Abantu bari muri iri teraniro mwumvise Imana cyane. Haleluya. Mwahereje Imana icyubahiro, abantu muyumvise. Abazaba abantu mwumvise Imana, tugiye gushyiraho akanya ko kuvuga cyane. Amen. Abantu mwumvise Imana. Amina. Imana ishimwe. Nkeneye kubona haleluya zizamuka muri korona. Ntikabura icyubahiro twateranyira akabyarira agahera. Era akabyara. Yo. Ubu abantu b'abafarisayo aya mashyi arababangamira, abayumva barya mu matwi. Mwihangane cyane, amashyi ni meza mu nzu y'Imana. Tuba tuvuze ngo Imana yacu nishimye. Mwahereje Imana icyubahiro. Abantu bari muri iri teraniro benda gushima bashyira ibiganza byabo bakavuga ngo amen. Abantu bashaka kuvuga Imana yacu bashyira ibiganza byabo bakavuga bati turashaka gushima Imana. Haleluya. Ariko murimo murumva Imana. Amen. Imana ihembuye. Uzwi Imana impembuye sinamwe bagezeho. Nababwiye ngo ijambo ngiye kubabwira ni ubugi n'inkota ifite amugi abiri. Ndaza kuba nkubita mu mutima wanjye nkubita no mu wanyu. Ndumva rero mpembutse. Ndumva mpembutse. Nawe urahembutse. Ndumva mpembutse. Uburyo bw'umwuka turahembutse. Abantu bumva bariye kandi turiye neza. Turiye indyo nziza. Mutapinge. Amen. Uwineza ashima Imana. Haleluya. Yesu nashimwe. Himbazwe Yesu. Ndashaka gushima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yuko ejo yansekeje. Uzi ko ari igihe Imana ijya gusetsa uri mu nzu wenyine ukirirwa useka nta n'ikintu uri gusekera, useka umwenyura gusa kubera ibintu Imana igukoreye. Ni ukuri Imana yumve ko nyishimye. Ndayishimye. Ejo nabonye gutungurwa kw'Imana. Hari ukuntu usaba Imana wowe ukayisaba ikintu gitoya, ariko yajya kuguhiga ikaguha igukuba inshuro zirenga 7. Amen. Imana yo mu ijuru ishimwe. Nimero ndayifite. Imana ishimwe. Imana ahiri yumve ko nyishimye. Yagukoreye ikiza? Mami, tugufashe gushima. Ubu nje ntabwo ndamenya ikintu Imana yakoze. Ejo narabyutse mu gitondo. Ufite amatsiko. Ejo narabyutse mu gitondo.
amen. ubwo hari amafaranga nari nizeye ko ndi buyabone ku wa mbere kwa kundi kumwe uvuga ati byange bikunda umva wanayabariye uvuga ati birakunda Yego. birapfa bipfuye ndaje ndavuga se koko mana koko nimba mfite n'umudayimoni unyaga washatse indi nzira ubicishamo tibasi niyo wama makeya. Ejo ndi mu rugo nko mu ma saa 7 saa 8 ngiye kubona mbona mesaje amafaranga ntatekerezaga ntumvaga ko biri bukunde ntanazi gusa umugabo wanjye arampamagara arambwira ati reba muri mesaje ndavuga se ibi ni haleluya Imana yo Reba mu ahubwo ijuru. reka dushime Imana itanga amafaranga nuko mu kirere mwese mushyire ibiganza hejuru dushime Imana itanga amafaranga ubu noneho tumenye icyo ishimwe rivuga tuyihereje icyubahiro Imana itanga amafaranga Niriwe nseka nareba igikombe nkaseka nareba isahane nkaseka najya mu yari gikoni yagusekeje ubwa Sara maze ndangije mbwira Imana atari ko Mana burya ujya usetsa umuntu pe Imana irasetsa Imana irasetsa umva nayo nabuze n'imbaraga numva no kujya guteka ngo umve byanze ariko n'ababeshye narabyutse nkora ibintu byose yego ko ndavuga se ibi ni ibikira uba ubonye Imana Imana ishimwe ni ukuri Imana tuyihaye icyubahiro ni icyayi ibihe byose